ubatije mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Imana yacu yo mu ijuru ihabwe icyubahiro muri kino gitondo. Amen. Ngira ubuntu bwo kubana namwe muri kano kanya twumva ijambo ry'Imana. Twumva ibyahumetswe n'Imana, ifitarahumetswe n'abantu, ijambo ry'Imana ritanga ubugingo, ijambo ry'Imana ritanga amahoro, ijambo ry'Imana rikiza indwara, ijambo ry'Imana ridusubizamo intege. Hallelujah. Amen. Nejejwe no kubana namwe kuri uno munsi. Ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'inyongezo Imana yaduhaye, kuko abitongereje uyu munsi ntabwo bariho. Ariko twebwe Imana yahaye inyongezo, uyu munsi turiho. Niyo mpamvu tuvuga, niyo mpamvu tunezerewe, niyo mpamvu twishimye. Tugiye kumva rero tudatinze ijambo ry'Imana ridusubizamo ubugingo muri kino gitondo. Ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Maze iminsi nsenga nibaza mpese twavuga iki, twaganira iki muri kano kanya, bene data twababwira iki, niki Imana ishaka kubwira abantu bayo. Haleluya. Amen. Ijambo Imana yampaye ni ijambo umenyereye, ni ijambo abantu kandi dukunda gukoresha no mu Kinyarwanda. Kenshi muzumva iyo umuntu yagize ibyago abantu bakunda kumubwira ngo ihangane. Hallelujah. Amen. Bakamubwira ngo ihangane. Muri kano kanya ntabwo mbikubwira kubera ko wagize ibyago, ariko ndashaka kukubwira iryo jambo ko ari ijambo ry'ingenzi mu ijambo ry'Imana. Hallelujah. Amen. Iryo ni ijambo ry'ubutsinzi. Amen. Amen. Ijambo ry'ubutsinzi. Ijambo rituganisha ku ntsinzi. Rero ndakubwira muri kano kanya ngo ihangane. Amen. Mwihangane. Ijambo ry'Imana riza kenshi ritubwira ngo twihangane, nayo ndashaka kuganisha mu kwihangana. Haleluya. Tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana twumve ijambo ritubwira muri Yakobo igice ni cya gatanu. Yakobo igice cya gatanu turasoma uriya murongo wa karindwi n'uwa munani. Reka nsabe umufasha wanjye ansomere, yansomera numva bigenda neza, ndanezerwa kandi namwe muranezerwa. Nadusomere iryo jambo ry'Imana, natwe dukurikirane muri Bibiliya zacu twumve icyo Imana yashatse kutubwira. Yakobo igice cya gatanu ku murongo wa karindwi n'uwa munani. Kadusome mu izina rya Yesu. Yakobo gatanu duhere ku murongo wa karindwi haravuze ngo: Nuko bene data mwihangane mugeze aho umwami Yesu azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'umuhindo n'iyitumba. Mube ariko namwe mwihangana, mwikomeze imitima, kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye. Amen. Tuvuge ngo amen. Amen. Tuvuge ngo amen. Amen. Aya magambo yanditswe na Yakobo. Yakobo yusobye mu ijambo ry'Imana dusanga Yakobo ngo yari mwene nyina wa Yesu. Ariko nagerageje kubitekerezaho cyane, nza gusanga nubwo yari mwene nyina wa Yesu mu kwakira agakiza kwe cyangwa se mu kubana n'Imana kwe, ikintu yakuyemo cy'ingenzi yaduhaye nk'umurage yaravuze ati mwihangane. Aravuga ngo nuko bene data, ahagaze imbere ya bene se, yumvise nta kindi kintu agomba kubabwira kuko yahagaze akiri mu isi. Yari mu isi, azi ko mu isi hari imibabaro, azi mu isi ko harimo ingorane, azi ko mu isi harimo ibintu bibabaza umubiri. Noneho arareba aravuga ati abantu nabafashisha, sinabafashisha amafaranga, sinabafashisha ko ndi mwene nyina wa Yesu, nta kindi nabafashisha. Aravuga ati bene data mwihangane, ngo nuko bene data mwihangane. Noneho agiye kuvuga aravuga ngo mugeze aho umwami Yesu azazira. Ni ukuvuga ngo ni ukwihangana. Nimba Yesu ataraza ihangane, nubwo nimba azaza ejo ihangane, nimba azaza umwaka utaha wihangane, nimba hasigaye imyaka 10-20 kugira ngo aze ihangane. Ni ukugeza aho umwami Yesu azazira, full stop. Ubwo ngubwo kwihangana bizaba birangiye. Amen. Uzaba winjiye mu ngororano. Mugeze aho umwami Yesu azazira.
ngo dore umuhinzi none akabigereranya n'umuhinzi ngo dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro kandi koko y'umuhinzi amaze gutera imbuto ziwe nta kindi ntabazi ko bizera ntabazi ariko arategereza agategereza ko imvura izagwa agategereza yuko bigondora agategereza yuko bikura agategereza yuko azabagara agategereza n'igihe azasarurira arategereza ntabwo avuga ngo ndateye umunsi mu cyumweru gitandatu ashaka gusarura Yakobo ati bene data mwihangane bene data nari ndabwira ngo ni mwihangane muri urugendo rwa Gikristo ugomba kurangwa no kwihangana niba udafite kwihangana ntabwo uzabona umwami Yesu kuko uzacika intege vuba bisaba kwihangana ko duhura n'ingorane buri gihe haleluya duhura n'ingorane buri gihe nuvuga ngo umuti yabonye Yakobo yabonye ari ukuvuga ngo reka mugire bene data bajye bihangana kuko ejo uzahura n'ibikugeragezo ejo bundi uhure n'ibikugerageza ugeragezwe n'inshuti ugeragezwe n'abavandimwe ugeragezwe n'ubuzima ugeragezwe n'indwara ingorane zitandukanye zizaza zikugerageza ariko umuti wa byose si amafaranga umuti wa byose si umuryango umuti wa byose si position ufite cyangwa se si imibereho yawe ya none si ubutunzi ufite muri banke si igihagararo si uburebure si ubugufi oya umuti wa byose ni ukwihanganira ibyo bikugerageza haleluya amen haleluya amen umuntu yakwibaza kwihangana mu gihe gike kwihangana umuntu avuze ngo kwihangana ni kwihangana ntabwo ari imibare ntabwo ari ya mibare tuzagufata ngo rimwe guteranya na rimwe bingana na kabiri bwana Yesu asifiwe sana ntabwo ariko bimeze kwihangana ntabwo ugomba kumenya kwihangana icyari Yesu Yakobo aravuga ngo bene data ni mwihangana kwihangana se ni iki kwihangana se bikorwa gute kwihangana bireshya gute kwihangana abantu bene data bose batubanjirije bagiye bibaza ba Yesaya bari bajata ariko mana nzihangana kugeza ryari bahaba kuki nicyo kimwe bose igiye kureba mu mibereho yabo kwihangana bagiye bagira ibizazane ariko mana iyo ugiye kureba muri buno buzima uravuga ngo ko mana iki kigerezo ndimo nimba urwayo uravuga ati indwara izakira ryari usanga ari uko nko kumeza mana ubushomeri buzarangira ryari mana ubu buzima buzarangira ryari kwihangana haleluya ijambo turiho tureba muri kano kanya ni ukwihangana kwihangana rero ndashaka kukubwira muri make magambo nk'atatu icyo bivuze haleluya amen kwihangana ubwa mbere cyo ubanze umenye ko kwihangana ari imbuto y'umwuka semeni amen ni imbuto iva ku mwuka wera ntabwo ari imbuto izanwa n'ibyo dutunze ntabwo ari imbuto iva ku mashuri twize oya ni imbuto y'umwuka ugomba kuba ufite mwuka wera muri wowe kugira ngo ugire kwihangana haleluya kwihangana ubwa mbere tumenye yuko ari imbuto y'umwuka Yesu ashimwe cyane kwihangana ntabwo bitangwa n'abantu ahubwo ni impano y'Imana ni impano y'Imana ni ikintu Imana iguha ikaguteramo ikagushyiramo maze muri wowe ikigeragezo cyaza ukumva ko ufite kwihangana urarwaye ukumva ko ugomba kwihangana ariko ufite ibyiringiro by'uko uzakira haleluya ukihanganira imisongo ukihanganira ubushomeri ukihanganira kuba ntacyo ufite haleluya kwihangana bene data mu ijambo rimwe nimba dushaka insobanuro yabyo ni uguhangana n'ibibazo Amen. Nuguhangana n'ibibazo, nuguhangana n'ingorane, nuguhangana n'ikintu wumva yuko kije muri wowe cyangwa se kiguhagaze imbere utagishakaga. Ariko wareba ukavuga uti ntaho ndi bugihungira iki kintu cyaje. Nimba ari ubukene bukaba bwaje urabuhungira heza. Ubukene ubundi ubukene bwirukanwa n'ubukire. Yego. Amen. Inzara ikirukanwa n'ibiryo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ariko iyo bije uwo mwanya ibyo wifuzaga byabikuraho iyo bitabonetse nta kindi ugomba gukora kugeza igihe dufate nimba ari inzara izakurwaho nuko ubonye ibyo kurya nta kindi ugomba gukora muri uwo mwanya ugomba kugira kwihangana kugeza igihe bya byo kurya bizabonekera nimba ari ubushomeri buri imbere yawe ugomba kwihangana kugeza igihe uzabonera akazi noneho ugahembwa bwa bushomeri bukajya bwabona bukagenda nuvuga ngo rero kwihangana amen amen Yakobo ati mwihangane kugeza igihe umwami Yesu azazira
uyu munsi ntabwo mpagaze ahangaha nakubwira ngo Yesu azazejo bundi hasigaye imyaka itanu murazi ko nabagiye babihanura bava ngo uyu mwaka w'ibihumbi bibiri ntabwo uza kurangira noneho n'impera y'isi abantu bakaryutwa bakaturangiza ariko ari Yesu yaravuze ngo nta iby'umunsi nibihe si ibyanyu uwo munsi uzwi na data wenyine haleluya taw wakubwira rero ngo nirya no kugeza igihe azazira kandi uwo munsi nindi ufite ni Yesu Kristo ufite ni Imana data wa twese uzu uwo munsi kwihangana no guhangana nibibazo guhangana n'ingorane guhangana nibihe uri muranyuramo kugeza ryari kugeza bivuye haleluya kwihangana ni cyakintu cyose ni ikintu cyose gishobora gutuma ukomeza gukunda na mugenzi wawe gukunda n'umwanzi wawe haleluya gukunda n'umwanzi wawe nubwo atagukunda ariko akomeza kumukunda umwanzi wawe ari imbere yawe ari warakuzanira ibyago akuzanira ibigeragezo nuvuga ngo hari imyambi agomba gutera ariko kwihangana ni cyakintu gishobora gutuma ariko nubwo anyanga ariko ndakomeza kumukunda nubwo yanyimye ariko ndakomeza kumuha nubwo ansebya ariko jyewe ntabwo nzamusebya nubwo ngo hakaza muri wowe ikintu gishobora gutuma ugukomeza kumugira neza haleluya kugira neza imbere y'ikibazo guhagarara neza imbere y'ikibazo utanyeganyeze udahindutse nimburi safari wa muri safari nimburi desire ukagwa muri desire ukuri kwa kundi uko wakubonaga ejo ntuhindurwe nibihe haleluya haleluya hari abantu benshi bagera mu bibazo bamara kugera mu bibazo kabisa ukabona ko ikibazo cyamuhinduye ukabona ko ikibazo cyamuhinduye yahindutse nka cya kibazo yahindutse nka yangorane aka nimba ari abamuvuga ugasanga nabari rwavuga yisobanura avuga nuku baramvuga baragenda oya kwihangana no kuvuga ngo komeza ubakunde komeza ubasengere Bwana Yesu asifiwe sana haleluya yadusomye aho mu rwandiko rwa Yakobo ni rwamfashije muri kino cy'umweru amen amen igice cya mbere ku murongo wa gatatu Yakobo yaravuze ngo mumenye yuko kwizera kwanyu gutera kwihangana urumva iryo jambo yarigarutseho agitangira mu gice cya mbere mu murongo wa gatatu yaravuze ngo kwizera kwanyu gutera kwihangana kwihangana rero mu bindi bisobanuro ni ukuvuga ngo ugo hagomba kuba kugira ngo ugire kwihangana hagomba kubanza kwizera kwizera iki ntabwo ari kwizera yuko uzabona akazi ntabwo ari kwizera yuko uzashyingirwa ntabwo ari kwizera yuko uzashaka cyangwa uzashakwa oya ni ukwizera umwami Yesu semeni amen semeni amen kwizera umwami Yesu kwizera mu Baheburayo baratubwira ngo ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya yuko bitazaba haleluya kwizera no kumenya neza ibyiringirwa ibyizerwa kwizera kandi udashidikanya nta gushidika mu kwizera nta gushidikanya kuzamo Yesu ashimwe cyane Yakobo araduhanura avuga ngo bene data kwizera kwanyu gutera kwihangana nugira kwizera byanze bikunze kuko uzaba wizeye umwami Yesu kandi wizeye umwami Yesu amwizeramo byose Yesu tumwizeramo byose Yesu tumwizeramo imibereho Yesu tumwizeraho ubuzima Yesu tumwizeraho tumwizera circonstances zose ibyiza byose twifuza tubyizera mu mwami Yesu muri Yesu ngo niho ubwiza bubonerwa niho amahoro aboneka haleluya uyisomye ku murongo wa kane avuga ngo nimureke kwihangana gusohore umurimo wako Yesu ashimwe cyane mureke kwihangana gusoze kwihangana noneho nuvuga ngo kugomba gusoza no vuga ikintu uvuga ngo kwihangana kugomba gukomeza kwihangana kugeza igihe kuzarangiza gukora umurimo wako ayo magambo arakomeye cyane sinzi nimba urimo urayumva kwihangana haleluya ni ukuvuga kwihangana nimba ufite kwihangana muri wowe kwihangana rero kugiye ku murimo gufite umurimo na wako niba ufite umurimo ugiye ku kazi Bwana Yesu asifiwe sana. Nuvuga ngo kwihangana kurimo kurakora kugomba gukorera muri wowe uyu munsi wakora muri wowe ejo wagakora muri wowe ukarwara kwihangana kukaza ugahora n'ingorane yari yose ukwihangana kukaza kugeza igihe imirimo yo kwihangana izagaragara. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo mureke kwihangana gusohoze imirimo yawe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Yakobo urabona ko ashaka kubigereranya n'uriya muhinzi nta n'umutazi umuhinzi yafasha akarorero koroshye nta n'umutazi umuhinzi ukunda asohora imbuto
akajya gutera Hallelujah. Ukajugunyamo ari bishimbo byagombye kugira kamaro ari amashaza yagombye kugira kamaro ukajugunya mu butaka warangiza ugafata isuku gataha warangiza ukagenda ugategereza yuko bazakubwira ko byameze cyangwa se byaheze mu butaka ko ari bishobora guhera mu butaka Amen. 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 Rero kugira ngo twumve amagambo neza yo kwihangana ntabwo ari jyewe Imana yaremeye kwihangana gusa n'abatubanjirije Hallelujah. Murazi ko aya magambo Yesu yabayeho Amen. Amen. Yigisha intumwa ze Yesu ashimwe cyane Amen. Na mbere ya Yesu hari abandi bahanuzi bamubanjirije Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hari abakozi b'Imana bamubanjirije noneho kugeza igihe none yahagaze mu isi atangira kwigisha abigishwa abigisha kwihangana Yesu nashimwe cyane abigisha kwihangana ariko hari ubundi burorero hari utundi turorero dushobora kureba ku bakozi b'Imana bagiye bagaragaza kwihangana Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Mika igice cya karindwi Mika igice cya karindwi dutangire ku murongo wa mbere kugeza kwa gatandatu Mika karindwi igice cya karindwi umurongo wa mbere kugeza kwa gatandatu tuze kureba amagambo yanditsemo Mika karindwi haravuze ngo ijambo ry'umutwe riravuze ngo uburyo Imana ibyutsa abaguye ikababarira abihanganye mbonye ishyano kuko meze nk'ushaka imbuto zo ku mpeshyi ahamaze gusarurwa cyangwa nk'ugiye guhumba inzabibu isarura rishize ariko nta seri ryo kurya kandi umutima wanjye urarikiye imbuto z'umutini z'umwima mbere abubaha Imana bashize mu isi kandi mu bantu nta n'umutunganye bose bacira igico kuvusha amaraso umuntu wese ahigisha mwene se ikigoyi amutega amaboko yabo akorana ikibumwete igikomangoma cyaka amaturo naho umucamanza agahongesha n'umuntu ukomeye yerura irari ry'ibibi riri mu mutima we uko niko bahuriza imigambi yabo hamwe umwiza wo muri bo ameze nk'igitovu urushaho kuba intungane arutwa n'uruzitiro rw'amahwa umunsi wavuzwe n'abarinzi bawe ari wo guhorwa kwawe urageze noneho barumiwe ntimukizigire inshuti ntimukiringire inshuti y'amagara ndetse n'umugore wawe mupfumbatana ntumubumburira umunwa wawe ngo ugire icyo umubwira kuko umuhungu akoza se isoni umukobwa agahagurukira nyina umukazana agahagurukira nyirabukwe abanzi b'umuntu nabo mu rugo rwe Amen. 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 Ushaka gusobanukirwa neza ari bize gusoma icyo gice cyose ariko hano turashaka kuvuga ku muhanuzi Mika. Hallelujah. Amen. Mika ari umwe mu bahanuzi wabayeho mu bihe bigoye pe. Nkuko nawe uri umukristo uriho mu bihe bigoye. Nkuko abakristo ba none bariho mu bihe bigoye turi mu bihe bigoye ibihe byaguma mu rugo ibihe byo gukora dupfutse umunwa ibihe bitandukanye ibihe by'inzara ibihe by'akazi gakeya ibihe by'ubushomeri bwinshi ibi bihe bya corona ni ibihe bigoye Amen. Mika yabayeho mu bihe bigoye abaho numwe mu bahanuzi wabayeho mu bihe bigoye ibihe hariho umwami witwaga Ahazi wayoboraga nabi numwe nawe mu bami bayoboye nabi Yesu ashimwe cyane Amen. Ariko iyo bihe bigoye ndashaka kubwira yuko mu bihe bigoye niho imbaraga z'Imana zigaragarira Semeni amen. Mu bihe bigoye yubo ni mu bihe bizaba bikugoye none se urashaka yuko imbaraga z'Imana zigaragara muri bya bindi ushoboye ntabwo bishoboka Imana igaragara imbaraga z'Imana zigaragara muri bya bihe binduhije bya bindi ndashoboye bya bindi udashoboye bya bindi udafitiye igisubizo niho imbaraga z'Imana ziza ntawagutabara utatewe Hallelujah.
ntawagutabara utatewe nta nuwakugaburira abona waguye ivutu ntabwo bishoboka haleluya iteka hano mwisi ho uzasanga abantu bagutekerezaho batekereza ku muntu ariko yahuye na kaga ariko yahuye n'ibibazo nta uzagusura mu bitaro kandi utari mu bitaro amen nta uzagusura mu bitaro kandi utari mu bitaro nta uzavuga ngo kanaka no mushomere kandi adashomereye mu bihe bigoye niho imana yacu igaragarira Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane ndakubwira ngo nugera mu bihe bigoye uzaje wihangana kuko imbaraga z'Imana noneho zizaba zigiye gusohora Imana yawe yo mu ijuru izabikureba yitegereza akagurimo ivuga iti safari byinjiyemo kanaka yinjiye muri bya bibazo noneho birakwiye yuko manuka kajya gutabara haleluya Yesu yageze ahantu urugamba ngo ruramunanira ashaka gutera Yeriko ruramunanira yibaza uko bigenda uko biri bugende ahandi hose yagenda gatsinda ariko ageze gutera Yeriko aravuga ati ahantu haragoswe ntabwo ndi buhinjire mu buryo bworoheje haleluya Imana yo mwijuru ngo iba yabibonye imaze kubibona yohereza umugaba w'ingabo arazahagarara n'ingabo ze Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe ariko Yosuwa nubwo yarahagaze hariya ntabwo ari bwagaragaze kuneshwa yagaragaje kwihangana aravuga ati byari byo byose agitekereza agipanga uburyo urugamba ruzagenda arihangana noneho umwami Imana aravuga ati Yesu warihanganye ni ngombwa yuko mwohereza umugaba wo mu ijuru aramanuka agarana nabo kandi bararwana urugamba ruraneshaka amen Yesu ashimwe cyane Mika yabayeho mu bihe bigoye ibihe biruhije icyo gihe ngo abantu bakoraga ibyaha uko bishaki ngo kandi ngo babikoranaga umwete Uranyumva neza ukuntu abantu ngo bakora n'ibyaha umwete umurava bagashyira umwete bagashyiraho umurava ntibanakererwe ntibanasibe kugira ngo bakore ibyaha ngo abantu ngo bakoraga ibibi biteye ubwo icyo gihe cyamika arabyitegereza abona bikomeye yusomye hariya ku murongo wa gatandatu aravuga ngo wa gatatu nako ngo amaboko yabo umurongo wa gatatu ngo amaboko yabo ngo akora ikibi akorana ikibi umwete urumva gukorana ikibi umwete hari abantu bagira umwete mu gukora ibibi Bwana Yesu asifiwe sana Imana yacu turinde bene data ntukagira umwete mu gukora ibibi ntukagira umwete mu kuvuga ibibi ntukagira umwete mu kujyana amagambo ateranya ntukagira umwete iby'ibibi iby'ibyaha ntukabigeremo umwete ahubwo bizakubera nk'ibitariho mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Ngo bakoranaga ikibi umwete. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Urumva ko uyu muhanuzi yari mu bihe bigoye. Ariko ugeze ku murongo wa gatandatu ngo haratubwira ngo ntimukizigire inshuti ntimukiringire inshuti y'amagara ndetse n'umugore wawe mupfumbatana ntumubumburire umunwa wawe ngo ugire icyo umubwira Bwana Yesu asifiwe amen haleluya amen umva iko Mika yabigenje Yesu ashimwe mu gihe cy'ibibazo yagumanye kwiringira mu gihe cy'ibibazo yakomeje kwihangana haleluya afata umunwa afata ibitekerezo bye afata ikintu cyose gishobora kumugirira gishobora gutuma yava mu mana haleluya amen noneho afata umwanzuro umva umwanzuro yafashe ku murongo wa karindwi aratubwira ngo ariko ngo jyeweho ngo nzahoza amaso kuwiteka nzategereza imana ime agakiza haleluya Imana yanjye izanyumvira. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Umwanzuro Mika yafashe ni umwanzuro nawe ugomba gufata muri kano kanya. Ariko jyeweho. Mwene data unyumva muri kano kanya. Mu buzima, mu bigeragezo uhura nabyo, mu ngorane uhura nabyo, ukwiye gufata umwanzuro. Nimba wiringira Imana, haleluya. Ukaba wiringira Imana nk'agakiza kawe, ukaba wiringira Imana nk'ubuhungiro bwawe, ukwiye gufata umwanzuro ukamera nka Mika.
hariho abavusha amaraso, hariho abasebanya, hariho abanzi benshi, mbese ni umuhanuzi wari warazazandikwe kubera ubuyobozi bubi bwari buriho. Haleluya. Ariko aravuga ati, afata umwanzuro aravuga ati, muri ibi bihe sinzi uko uhagaze, muri bino bihe, muri ibihe bya corona sinzi uko uhagaze, fata umwanzuro umere nka Mika uvuga uti jyeweho nzahoza amaso kuwiteka. Hari abantu benshi barabaho bavana amaso ku Mana kubera ibihe barimo, bakavana amaso ku Mana kubera ibihe bibagoye, bakavana amaso ku Mana. Ibyiringirwa bikagenda biba bike, imirimo ikagenda iba mikeya, gusenga kukagenda kuba gukeya, ariko ndagushyiraho umwete ngo ihangane nkuko Yakobo yabivuze. Yesu ashimwe cyane. Nawe ndakubwira ngo niwihangane muri bino bihe, wihangane, wihangane, ukomeze kwihangana, bibe bibi wihangane, usoze wihangane, wigumye nkuko bakunda kuvuga, igumye mu bibazo, ugomba kwigumya. Yesu ashimwe cyane. Yesu nashimwe. Kuko nutihangana Satani azabona uburyo maze aguhitane. Satani aguhitane kwa ajya hitana abantu. Ajya hitana abantu, ajya subiza abantu inyuma, ajya kuraho abantu agashambara, ugasanga abantu rwose ubukristo bwabavuyeho. Ariko Mika aravuga ati, nubwo ibihe bigoye jyeweho nzahoza amaso yanjye kuwiteka. Yesu ashimwe cyane. Ariko arabahanga amaso abantu. Umurimbyi aravuga ngo ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye. Yesu ashimwe cyane. Ujye umuhanga amaso mu bibazo, umuhanga amaso mu ngorane, ubuhanga amaso ninjoro, umuhanga amaso mu bibazo, umuhanga amaso ngo nzamuhoza amaso iteka, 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 iteka. Haleluya, haleluya. Ngo kandi ngo nzategereze. Yesu nashimwe cyane. Ngo nzategereze. Gutegereza ni kwa kwihangana. Hari abantu benshi bananirwa gutegereza. Gutegereza ni ukwihangana bene data. Ngo nzategereza Imana impa agakiza. Haleluya. Nta handi ugomba gutegerereza, ugomba kwihangana mu bibazo, ugategereza ko umwami Yesu akuzanira igisubizo. Yesu ashimwe cyane. Ngo kandi Imana yanjye, umva ibyiringiro bya Mika, ngo kandi Imana yanjye izagira gute? Izanyumvira. Imana ikumvire muri kano kanya. Reka Imana yo mu ijuru ikumvire. Haleluya. Imana yo mu ijuru ndasenga kugira ngo ikumvire muri kano kanya. Yesu ashimwe cyane. Bene data, ntabwo ari twebwe twenyine. Aburahamu yabeshejweho no gutegereza. Yabeshejwe no gutegereza. Arategereza kugeza igihe abonye abuzukuru, abona Esawu na Yakobo. Kubera gutegereza. Kubera kwihangana. Haleluya. Yarihanganye, arihangana, arihangana. We na Sara babaho batabyara, ariko kugeza igihe Imana yabahaye umwana w'umuhungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbega ufite kwihangana muri kano kanya. Mbega ufite kwihangana. Mbega ufite kwihangana. Ndagushyiramo kwihangana nk'uko Aburahamu. Haleluya. Yobu yarihanganye. Yobu yabeshejweho no kwihangana bene data. Nta kindi cyamubeshejeho, nta kindi cyatumye anesha amagambo yaturukaga mu nshuti ze. Nta inshuti ze zikamuca intege akihangana. Ati nzakomeza kwiringira Uwiteka. Nzakomeza kwiringira Uwiteka. Nzakomeza kumuhanga amaso. Umugore amuca intege aravuga ati, nubwo uri umugore wanjye ntabwo ariwe ndibwumvire kurusha Imana. Hari iki Imana yangiraje ntabare? Yesu ashimwe cyane. Kugeza ubwo yabwiye umugore yakomeje kumuhata, aramubwira, yo aramubwira ati, wewe ushaka kumera nk'umwe mu bagore bapfapfa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ashimwe. Ihangane. Yobu yarihanganye, kandi bene data, amatungo ibintu bye byose byamushizeho, ariko igitabo kirangiza cya Yobu kirangiza kitubwira yuko Imana yamukubiye kabiri. Imana yamukubiye kabiri. Haleluya. Yongeye kugira abana, yongeye kugira ubutunzi, yongeye kubaho. Haleluya. Yongeye kubaho. Nawe ugiye kongera kubaho. Nawe ugiye kongera kugira ibyiringiro. Nawe ugiye kugarurirwa ibyo wabuze. Haleluya. Si we wenyine, Yosefu tujya tumwigiraho amateka. Yosefu. Haleluya. Yesu nashimwe. Ibaze Yosefu uburyo yabayeho, akangwa n'inshuti n'abavandimwe. Abavandimwe bakamwanga bakamuvaho. Nawe birashobora kuraho ngaho. Yo, papa na mama barakuvuyeho, abo mvuka na barakuvuyeho, nta n'umukigusura, nta n'umukikureba. Birashoboka. Nta n'umukina gutelefona. Ariko Yosefu yabaye muri ibyo bihe. Ahubwo baranamufata ngo baramugurisha. Bamugurisha abaho mu bihe by'ubucakara. Amen. Amen. Abaho mu bihe by'ubucakara. Ibyo bihe byose yabibayeho, ariko ngo arakomeza arihangana. Ntiyahemukira Imana, ntiyasuzugura Imana, ntiyagaya iby'Imana.
akomeza muri ya rythme yarafite ndagukangura kugira ngo ugire kwizera ugire kwihangana Imana iguhe kwihangana Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe haleluya gira kwihangana ihangana uziko abantu benshi bajya bananirwa kandi ubutabazi bwari buje uziko abantu benshi bajya barambirwa kandi bakarambirwa gutegereza promesse bakarambirwa gutegereza isezerano basezerano n'umuntu bavanga ngo namutegereje ngo namubuze ngo birashobora ko yabaye umwe escrow yamara kugenda wamara gutega uvuye handi yarakwiza gusanga agahitaza akavuga ngo uri hehe ngo ko ntakubona ngo nagutegereje ndakubura mwene data ni mwihangana mwihangana hari ibyo Imana yabavuzeho hari ibyo Imana yagusezeranije ntabwo wahanuye yabeshyaga Yesu ashimwe ntabwo waguhanuriye ab'Imana yanyuzemo ntabwo babeshyaga ijambo ry'Imana wumvise wa munsi ukumva ari gushubijemo ibyiringiro ntabwo ryabeshyaga Hallelujah. Ubishyira mu bikorwa araje uwo niyo umwami wacu Yesu Kristo Amen. Yesu ashimwe cyane Yesu nashimwe niyo ndakubwira ngo ihangane Hallelujah. Abantu benshi igituma bitona kwihangana nuko tutazi ntabwo tuzi icyo nakwita ibihe ibihe turimo abana b'Imana benshi abakristo benshi ntabwo bajya bazi kubara ibihe byo mu buryo bw'umwuka tubibara nka kuntu tubara umunsi wa mbere ngo le premier le deux le trois le quatre ukwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane nuko nko tugenda tubara ibihe ariko siko ibihe bimeze ubwo ngarutse kuri cyakindi tujya twibaza ngo ariko nzihangana kugeza ryari Hallelujah. Ntabwo ikigeragezo urimo kiranarambirana umva imibare y'Imana Amen. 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 Imibare y'Imana murayizi Petero urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu ku murongo w'8. Yesu ashimwe dusomera ayo magambo di. Dusomera ayo magambo wumve uwo murongo ukivuga. Petero urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya gatatu ku murongo w'8. Haravuze ngo ari mushaka uhere haruguru ku murongo wa karindwi. Ariko ijuru n'isi rya none iryo jambo niryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbura abatubaha Imana gatatu ice Petero wa kabiri Petero wa kabiri gatatu ku munani utangira kuri karindwi none ariko ijuru n'isi bya none iryo jambo niryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbura abatubaha Imana ariko bakundwa aho niho nshaka ko mumenya ibihe turimo n'uburyo uzabyubara imibare yawe ya Gikristo ariko bakundwa iri jambo rimwe ntirikabasobe iri jambo ntirikabasobe nuvuga ngo mu mibereho yawe iki kintu cyagusobe ngo utekereze yuko ibihurimo birambiranye ikigeragezo urimo kirarambiranye iki gihe ntikikagusobe yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka igihumbi aha ku mwami Imana umunsi umwe ni nk'imyaka igihumbi ni ukuvuga ngo ikigerageze nimba ukimazemo umunsi umwe imbere y'Imana yo nijya kubibara iravuga iti ibyo ari byo byose uyu mwana wanjye iki kigeragezo kiramuserereje amen ntabwo Imana nubwo umunsi umwe mu kigeragezo mu ngorane ntabwo Imana ibona yuko ari akanya gatoya ni nk'imyaka igihumbi ubu birambye ngo ariko kandi n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe ha n'imyaka igihumbi ni nk'umunsi umwe Bwana Yesu asifiwe sana komeza umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nkuko bamwe bavuga bamwe batekereza kwiritinza ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka ahubwo ishaka ko bose bihana geza aho ngaho amen Yesu nashimwe cyane amen Yesu nashimwe amen ngo ntabwo ngo ariko bene data ngo ibingibi ntibikabasobe ibingibi ntibikabasobe ntugatekereze nkuko abandi batekereze ntugatekereze ukundi Yesu ashimwe cyane umunsi umwe imbere y'Imana ni nk'imyaka igihumbi imyaka igihumbi nayo ni nk'iki ni nk'umunsi umwe Hallelujah. Amen.
rero imana ubu ndashaka kukuganisha muri rya jambo Yakobo yavuze ngo twihangane Yesu ashimwe cyane ese ugiye kwihangana kugeza ryari mu byukuri nimba ugiye kwihangana nta arabantu bamara kigera mu kigeragezo umunsi umwe bakabona yuko ijuru ryabaguyeho ntabwo ariko bimeze ntabwo ijuru rirakugwaho kuko uri ya munsi umwe haleluya imbere y'Imana ni imyaka igihumbi yego birakurambiye birakurambiye ariko n'Imana irabona ko birambiranye ariko nanone haleluya kubera yuko hari ibindi gitekereza niyo itumiza gufata iri ya myaka igihumbi ikabitekereza nkaho ari umunsi hari ibindi gikora sinzi nimba munyumva aho ngaho hari ibindi gikora iri buze gufata bya bindi bibaza yuko birambiranye amen birambiranye kigerageza umaze mu munsi mwibiri tatu n'itanu uje ndivuga utariko birarambiranye nzakira ryari bizageza ryari Imana ibifate bya bindi wise birebire ibivunjemo umunsi umwe bya bindi wise umunsi umwe ibivunjemo imyaka igihumbi kubera iki kubera ko Imana iracyategura solution iracyashaka yuko ugera mu bihe amen iracyashaka yuko ukura ugakurira muri icyo kigeragezo kugeza igihe utangira kukiminimiza haleluya ugasigara wiringiye Imana yonyine utegereje yuko Imana yonyine izakubera igisubizo ni Imana imaze kubona yuko tugeze amen tugeze mu bigero byo kwakira ibisubizo haleluya haleluya semeni ya amina yima Imana izibihe tugenda tunyuramo icyo nshaka kubwira nuko Imana izibihe tugenda tunyuramo irandeba ikavuga iti safari ari mu bihe byo kwakira iki gisubizo byo kwakirira isezerano byo kwinjira muri risezerano muteganyirije ikavuga iti reka nsohoze isezerano amen ariko yibonye yuko ntaraba pre sindaba tayari nicyo ituma ibihe bigenda bigira gute byiyongera igende ibona iva kuri wa munsi umwe 235 ijana magana abiri magana atatu magana ya minsi igihumbi ikanagera amen ariko yibonye turi tayari kwakira isezerano Yesu ashimwe cyane Imana yacu isohoza amasezerano yayo Yesu ashimwe cyane reka mbahe urugero rutoya ibyo aribyo byose abafite abana haleluya tuziko bagira ibihe umwana agira ibihe akiga maternelle yava muri maternelle ukavuga uti ngiye kumujyana muri primaire yava muri primaire ukamujyana muri secondaire ugenda umenya ibihe umwana wawe akurira haleluya bakundwa gutura abana b'Imana niko Yohana yavuze Yesu ashimwe cyane nguko tuzasa ntabwo kurerekanwa amen nimba umwana ari muri primaire ntabwo ashobora gutekereza yuko ejo bundi azakira diplome ahubwo atekereza igihe azagera muri secondaire zarangira ryari kugira mbone diplome nta nubwo ushobora gutekereza ko umwana azabona diplome kandi atarageza mu gihe cyo kuyibona Yesu ashimwe Yesu nashimwe haleluya abana ntushobora gufata umwana ngo umuhe imirimo ivunanye kandi uziko atayishoboye Amen. Numara kubona ko umwana ashobora kwikorera gutwara nk'akabido ka litiro eshanu icyo gihe uzagira gute uzazimuha ariko nimba ashobora gutwara litiro imwe icyo gihe uzamukorera litiro imwe Yesu ashimwe cyane kandi nawe nimba ataragera kuri litiro eshanu azihangana uyu mwana yiga muri primaire arihangana kugira ngo azagere muri deuxième nava muri deuxième yihangane kugira azagere muri secondaire agenda yihanganira ibihe ntabwo precipita no precipite pas le temps haleluya wikwihutisha umwanya umwami imana izi ibihe turimo turanyuramo izi ko ahantu uri udashoboye izi ko ibihe urimo utabishoboye ibi bihe birakuremereye ariko imana irabizi ndashaka kugira ko imana ibizi mwene data Imana rero nimbibizi reka kwizera gusohoze imirimo ya yako haleluya reka ko kwizera uko kwihangana gusohoze imirimo yako Yesu ashimwe cyane izere kandi wihangane nurangiza Imana uyireke ikore
n'Imana nibona igihe gikwire gishitse izasohoza imirimo yawe. Reka dusoze aya magambo ijambo ry'Imana ateganyije kuri uno munsi dusoma mu Baheburayo. Urwandiko rw'Abaheburayo Pawulo yandikiye Abaheburayo, urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 10 ku murongo wa 36. Haravuze ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda, ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira. Ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke, ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu. Amen. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Pawulo yandikira Abaheburayo. Yesu ashimwe cyane. Bya rwandiko rw'Abaheburayo. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Icumi 36 waravuze ngo kuko mukwiriye kwihangana. Mukwiriye kwihangana. Kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe. Nanjye ndababwira ayo magambo. Yesu ashimwe cyane, urakoze cyane. Aya niyo magambo nshaka yuko dusozerezaho. Ikidukwiriye ni iki? Kwihangana. Haleluya. Ngo kuko mukwiriye kwihangana. Nicyo kidukwiriye mu bihe bya none. Ibitugerageza ntabwo bizabura kuza. Ariko nimba bije mu bihe nk'ibi ngibi, ihangana. Amen. Yesu ashimwe cyane. Kubera iki dukwiye kwihangana? Kubera iki dukwiye kwihangana? Kubera iki dukwiye kwihangana? Kugira ngo nitumara gukora iby'Imana ishaka tuzahabwe ibyasezeranijwe. Nuvuga ngo kwihangana rero ntabwo kwihangana ari ukurekera, ntabwo kwihangana ureka kugira icyo ukora. Mu kwihangana ugomba kwihangana ariko ukora iby'Umwami Imana agira gute ashaka. Yesu ashimwe cyane. Mukwiye kwihangana. Kuko mukwiye kwihangana kugira ngo nimumara. Haleluya. Nimumara ni ukuvuga ngo mu kwihangana Imana irimo irakurikira. Irimo irakurikira iki? Irakurikira uko ugenda ukora umurimo wayo. Ni amina? Amen. Ni amina ariko? Amen. Mukwiye kwihangana ngo kuko nimumara kwihangana. Yesu ashimwe cyane. Mukwiye kwihangana kugira ngo nimumara. Uyu nguyu ngo nimumara arimo arakora, arimo aratura, arimo arasenga, arimo araririmbira Imana, arimo aravuga neza, arimo arabwiriza abantu kugira ngo bihane bakire Umwami Yesu. Yesu ashimwe cyane. Nimumara, numara kubikora ugakora iby'Imana ishaka, haleluya, muzahabwa ingororano. Muzahabwa ibyasezeranijwe. Ibyasezeranijwe biri mu maboko y'Imana. Haleluya. Ibyasezeranijwe Imana, mu maboko y'Imana harimo ibyasezeranijwe. Hari iby'Imana yadusezeranije. Irabifite. Yesu ashimwe cyane. Rero nanjye icyo mfite ni ibingerageza. Hari ibingerageza. Hari ibishaka kunsubiza inyuma. Hari bituma mvuga nabi, hari bituma ntekereza nabi, hari bituma wenda wangana, hari ibituma ni byinshi. Zangora nakubwiraga. Yesu ashimwe cyane. Yakobo ati nimwihangane. Haleluya. Hano mu Baheburayo naho ngo mukwiriye kwihangana. Kandi mugakomeza gukora umurimo w'Imana. Imana ikaturebera mu ndorerwamo yo gukora, ikaturebera mu ndorerwamo yo gukora imirimo yayo. Haleluya. Ngo nitumara gukora imirimo iby'Imana ishaka, haleluya, nayo izagira gute? Muzahabwa. Reka Imana iguhe ibyo yagusezeranije muri kano kanya mwene Data. Muzahabwa. Hari iby'Imana izaduha. Yesu ashimwe cyane. Ngo haracya
ngo haracyasigaye igihe kigufi. Amen. Amen. Yageze aha ndanezerwa. Yesu ashimwe cyane. Ntitaye kubikugerageza, ntitaye kubibaza urimo, ntitaye kubihe umaranye ingorane yawe. Haracyasigaye igihe kigufi. Haracyasigaye igihe kigufi. Vuga ngo haracyasigaye igihe kigufi. Yesu ashimwe. Haracyasigaye igihe kigufi cyane. Ngo kandi uzaza ntazatinda. Yesu ashimwe cyane. Uje kugukura muri ibyo bihe bibi ntabwo atinze, araje, dorageze ku irembo. Wiruha kandi yaraje. Wireka gukora umurimo w'Imana kandi yaraje. Hallelujah. Ngo ariko umukiranutsi wanjye, umva bene data, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi w'Imana, abakunda Imana, ngo umukiranutsi wanjye, hallelujah, azabeshwaho no kwizera. Reka kwizera kugwire muri wowe. Amen. Reka kwizera kugwire muri wowe. Gira kwizera mwene data. Izere yuko ibyo bihuza bivamo. Hallelujah. Hallelujah. Yufite ngo kwizera ugira kwihangana. Yesu ashimwe cyane. Umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ngo nyamara nasubira inyuma, umutima wanjye ntuzagira gute, ntuzamwishimira. Reka Imana yacu ikwishimire. Wisubira inyuma. Wisubira inyuma. Wiruha umwamaraje. Wiruha kuko umwamaraje aje kuza azanye ingororano. Aje kugukura muri icyo kibazo. Aje hasigaye kigufi, kigufi, kigufi. Hallelujah. Amen. Ngushubijemo imbaraga muri kano kanya. Ngutemo kwihangana muri kano kanya. Kandi ngutemo kwizera. Gira kwizera. Wisubira inyuma. Umwami araje, aje kugukura mu bihe bibi urimo, agusubize mu imbaraga. Imana yo mu ijuru ibagire neza. Nimba wizeye amagambo, reka dusengane. Nimba wizeye amagambo, reka dusengane mwene data. Imana yo mu ijuru igusubizemo kwihangana. Ndifuza kubona wihangana ibikugerageza. Ndifuza kubona utahungabanye kubera ibihe urimo. Data wo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushima muri kano kanya. Ndagushima kuko uri Imana ikomeye. Uri Imana izi ibihe turimo. Ibihe turimo bigoye, bituruhije muri nosi, urabizi kandi urabisobanukiwe. Ariko ijambo rirambwiye ngo uri bugufi kandi ujuzanye ingororano kugira ngo uduhe ibyo wadusezeraniye. Mu kiganza cyawe ngo dufitiye byinshi kandi ibyo uduha nibidusubizamo amahoro, nibidukura mu kaga turimo, ikadushyira mwami mu isi labonda. Mu izina rya Yesu Kristo ndasengera mwene data ufite ikibazo muri kano kanya. Umusange umugire neza, ahumura amaso abone ubwiza bw'Imana muri kano kanya, abone ibihe bihinduka, abone iminsi yabaye mike yo kugeragezwa kwe. Mwami Yesu Kristo, iminsi amara iki kigeragezo uyivunje nk'umunsi umwe maze gutabarwa kwiwe kugaragare muri kano kanya. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, senze nizeye gutyo. Ugire neza bene data, abarwayi bakize, abashonje bahaze, abafite ibibazo mwami ubagire neza, abadafite aho batuye ubahe gutura mu izina rya Yesu Kristo. Utuzemo ibyiringiro kandi tuzemo kwihangana kugeza igihe uzazira. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen.